Wowe ninde ushaka kunkuriraho urugi? Habura ari he? Inde? Habura. Uzi ko iryo zina atakiryitwa, yitwa Rodrigue. Umva Yesu madamu. yahinduye amazina. Nkwegere. Kandi kera nanjye najyaga nshobora ubushinzi, kera najyaga mushobora kwicara banyakubahwa. Uzi ikintu nshaka? Nshaka kumva ijwi rya Habura, ibyawe ntabyo nkeneye. Habura ari he? Vuga Rodrigue. Habura ari. Vuga Rodrigue. Rodirige. Nyine bivuge Ntabwo neza. yigeze arimenyesha. Ubu dusigaye tuvuga amazina Rodrigue, Rodirige. Roger, amazina nk'ayo. Ubwo ese Bya urashaka bizina bya kumuhindura? kera byo ku ngoma y'abami ntitukibyita. Urashaka kumuhindurira umugabo izina ngo no kuri Urwashe. nyina? Nitonze. Umva unyubahe Ukijijwe. kuko uriya ni umugabo wanjye. Uwahetse mu mugongo n'uwahetse ku nda ntabwo banganya agaciro. Kumva madamu. Kunda. Ndashaka Habura. Kunda, kunda. Ntamubonye hano biraba bibi. Habura ari. Umugongo uhise ucika. Cika. Uwahetse mu mugongo n'uwahetse ku nda. Gukunda, gukunda. Uhabwa agaciro ni Ariko abana b'iki gihe bazamenya ryari ko Yesu agira neza? Ese agira neza. Uraba utazi aho umuryango w'urusengero uri ngo Ese agira neza. Ngiye noneho ubu ibintu by'agakiza. Ese buriya ni umudayimoni? Reka nihangane. Wihangane. Ibintu by'agakiza, Yesu we, bunyihanganiye gatoya nkubwire akantu. Uyu mukobwa ngiye kumusomera. Niteguye kukumva. Ku buryo noneho undi munsi Niteguye no uzabwira abandi. kugusubiza, nta nubwo nkikubaha. Ariko ubundi ubu Uri kumva imbere nakubahiye. Wari wabona umuntu cyangwa bazinze ntega ngo amatwi cyangwa mpita nkwereka kano kantu kandushije imbaraga bati. Nkubwire Ariko uzi madamu. ko ubanza amaze gusaza? Nako mukecuru. Huh? Subiremo. Ninjye mukecuru, ni nyina wa nyokoti. Tega amatwi. Uzabaza. Ibyo uzajya gukora Mu ubitekereza bantu kabiri wita cyangwa gatatu. mukecuru nshyire hasi. Ndagiye. Kandi unyibagire. Ariko nzagaruke sanga Habura ihari, atahaba namwe mbabu Vuga. hamwe na cya gihungu wagira ngo Vuga Rodrigue. Cya gihungu Isuka wagira n'agatebo. Isuka n'agatebo n'imbere warigorewe, cya gihungu wagira ngo wakigizemo intuzi. Ahubwo rero umugore ngara aranigara, ariko uretse ndamuteza uriya mutipe. Wowe uwo mukobwa uzamucunge. Garuka hano, garuka hano. Aha ni ku ishuri. Aha ni ku ishuri, winjira ubimbwire neza. Aha ni hehe? Aha ni kwa Nduri. Aha ni kwa Nduri. Ni kwa Nduri. Ni kwa Nduri. Rero ukabikora. Aha ni ku ishuri. Dushingukaho. Turarwana wowe. Ushinguka, Turarwana, urwana nanjye. turarwana. Urwana nanjye. Aho kubita wa. Niko aha ngaha ni ku ishuri twakohereje. Se burya twaravuganaga. Aha ngaha abari ku ishuri twakohereje. Kw'ishuri se mwaranziritse? Ariko ubundi wowe wibonyemo iki? Ubundi urambaza. Wibonyemo icyo? Nese niko bagutumye? Ubu njye nari nzi ko ubu nari nzi ko uri ku ishuri. None reba ahantu. Aha ni ku ishuri. Ni kwa Sheri, ni kwa Habura, ahubwo ndanamubuze sha. Cya kintu kinywa amatabi. Sha ndamubuze, ntabwo wamumboneye. Ndakica, ndakica. Umwishe. Nyereka. Akodesha izihe muri izi ngizi? Ni izihe? Genda uyibaze se. Ariko ubundi kubera iki wananiranye? Nakoresheje ku ishuri ugiye kwiga. None reba ahantu mba ngusanze. Aha ni mu irigara kandi niho ucomera. Ntunywera bya biyobyabwenge byawe. Warambonye ibiyobyabwenge se undi Ni ni ngombwa se ko nkubona? Biba bikugaragara mu maraso wowe. Biba Sinahise bikugaragara mu maraso. bigaragara. Wumbaza iki? Ubundi wari uvuye, ubundi umuvugo ugushurukanye ukujyanye nzi ko Cyangwa ntabwo ari Ariko se wowe. Imana nayo Ni impanga yemuye Imana n'impanga. itazi iby'ibirimo. Reka mpamagare. Ubu nari nzi ko ndi buhure Yewe. nawe n'iri jini. Yemuye n'impanga njyewe isa nka Bavuze mushiki wanjye. Ntiburiye Ushobora kuba Haburi musa wenda nawe urankunda. ngaho wavuye. Niko. Aho mbese Murasa. arakureba ese? Ubundi si amagara yanjye njyana, ubundi niki kiba kibabababaje? Oya, wabigize sere nkaho tuvukana. Reka banze mpamagare ku kigo babanze bambwire. Nko guhamagara polisi, ikigo se kirahagije, nta naho uzasubira. Umva nsanze ariho nakuba. Indeshyi usubira. Izina ntabwo wancika. Si ubundi so yakijijwe n'amashuri waretse yanjye nkajya mu kinkurikirana, kandi njya numva ngo iyo umwana bananiranye baramureka, mundi mwanditse. Ariko ubundi wumva ufite ubwenge buzima kuba indani ibyo bintu wumva Urabundusha. amafaranga. Urabundusha. Ntabwo nakurusha uburaya wowe. Ndetse nimba ari uburaya uvuga. Ese mwebwe murabirera? Eh? Ariko ubwo wa muntu waje kureba ejo bundi yaje kureba njyewe. Ako ntabwo ari wowe, ntabwo ari wowe, ndi kwibeshya, ntabwo ari wowe. Ntabwo ari. Ni wowe uri kumbwira ibyo bintu twamuye n'imanza. Vugana iki se nawe? Mbwira iki mvugana nawe? Njyewe niburiye haburi ari mpuye n'inkecuru, ngo ni inkecuru, ngo ni Iki cyaba nyina. se cyoga buri uburyo kiba muri iyi nzu, ni inzu kiba. Ari nyina nteye umwaku, ari iki nacyo kinteye umwaku, semburana ibingira. Ibi bisatsi ngiye nzabipfure kugira ngo mbibone, nzabipfure, nzabipfure, nzabipfure. Shagira wende kari mu kazi kwirirwa mumenyera abantu ngo mene ako kageni mbere n'abahereye. Koze mu ki wakintu? Muri kawubu. Sha, nabyo koko baragucumbye, ubundi umuntu na Ese ubundi wowe, ubundi navukana nawe? Ko wowe ubundi njyewe navukana nawe, ubundi bagukuye? Oya, baraguturanye, niko ushatse kuvuga. Ntabwo navukana nawe. Wavutse mu magi. Icyo genda ubyivugana, anagukubye na zeru, sinshaka nawe ndi kukumva. Mbese ubwo uzongera kugaruka mu rugora kubinyibwiriye? Niyo ukwaso. Mani mana yanjye, bikuntera umujinya nkumva nagukubita. Ikeneye. Ubwo ugira wakuze mbere yacu, ubu ngubu warabayemo n'abamwana bacyakoreba. Uzi indaya zakize wowe, murahita nanjye nkakizwa n'ibyotsi. Niyo ndaya yakizwe. Nee. Ugomba kuburira ino mbuga yanyu. Ibasha- Mbasezere. Bashaka Bayi kukujya. bayi wanzu we. Kuki ungenda ngo? Nawe wanzu we, nawe wanzu we. Ubundi waba Wara uzi igisubizo cyiza ngiye mugezaho mu muhanda. Ubundi wowe, ubundi wari uvuye. Ariko icyo mpakundira, nta n'ibyatsi bipfa kuhamera. Nshaka mbona ari na sawa hano hantu. Ubundi aha hantu umuntu wahakwase umuntu wa nta nubwo wasitira, uzi ukuntu ari heza yewe. Aho wakibaje, mbwira hano niba uba waje, wowe niba uba waje mu burare. Ikirahure karimo aho ugateka. Urusaku ndi kumva rurihera. Ikirahure muri sindi. Oya, mbwira njyewe. Niga umwuga wana wikisha. Ko mwayobye? Ndabizi. Umva nawe wa mubyeyi, ngwino udukirane ubwo se. Kecuru naho. Niko. Uyu ni wa mukobwa, ariko noneho Imana irihangana. Uramuzi? Ehe. Gafite igisore Ubwo hano gahunda bakururana. rero. Hano bafitemo igisore bakururana kimwe, ibifege n'ibiki, nicyo kimwigisha imico mibi. Muheruka amatora batera intoki, ubwo uri kuvuga haburi. Ngo ni ngo haburi. Rodrigue Ah. yarakijijwe cyane. Urabona kumbwira ahari. Haburi munyereke njye Ariko mukubite ubundi mushyiremo ubundi n'izina cyagiye ryawe. nta- Se yakizwa. Harya karate ntibagira ngo yara Haburi yakizwa. Ehe. Ariko ubundi nta n'impamvu muri iyi myanda ni myinshi. Iki ni igisazi. Ajya nkumvira. Muri iyi myanda. Ajya nkumvira ye. Nta byanyu nkeneye kumva, ajyana n'uwo mukobwa wanyu. Uriya mubyeyi, uriya mubyeyi ashobora kuba ari umuntu mwiza. Kutihuta se, shaka kutihuta. Ese we ninde mvuye na? Ese sister, uvuye he? Aha ni ku ishuri. Banza batajya banagukora, aha ngaha ni ku ishuri. Eh? Ndandeba. Aha ngaha ni ku ishuri. Garafure mukuye he? Mukuye he? Ari ahantu mwirigara. Ni mu ishuri uvuye? Ni mu ishuri. Wize iki? Wize iki? Ntacyo nzi. Ariko iyo mikino wagiye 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 utekereza neza. Wari insanganye, wagiye uvuga ibyo wabonye. Niko. Wari insanganye wowe. Shyira ubwenge kugira Ndakaza, twumvikane. ndakaza. Aha ngaha ntabwo twaje guhanga. Banza unyumve neza. Jya ushyira ubwenge kugira utekereze. Zari Ibintu mvuye. uvuyemo bifite agaciro. Tuvuye kureba Haburi, ndanamubuze. Oya, subiza. Ibintu uvuyemo bifite Ndumva ndi agaciro. muri stress. Ikintu wabuze uvuga ngo wabure abure abure. Ndamubuze man. Imikino Kuko nawe wagabanya waboneye. ibintu bya joki, ushyira ubwenge ku gihe, sibyo? Mbere wagendeye udutesha umutwe, wageze ku ki? Njye yarandakaje. Kuki utakumva impanuro uhabwa? Asigaye niwe yakumva Ukigoragora abantu. wese gereka mena nigendeye. Ndakubuze Gusa nzongere nkubone mu rugo. Kugira ngo Umva nawe. noneho nkuhe no Tuzakagabana. kubwira Igira umva nkubwire. akagabana se Ubu wagashyizeho. ngubu imishyikirano yanjye nawe irarangiye. Twakugira inama wanga Wese uri kumva. habure. Ubwo rero Yeee. nanjye nkuvuyeho, noneho ukora icyo Yambaye nka ushaka. data n'ababara. Ukora icyo ushaka, sibyo? N'ababara ari habure. Ubwo rero ntuzongere Bye. kuntekereza, wanze kumva impanuro zanjye. Bye. Ngaho ndekura, rekura. Genda, bye. Twabanye. Bye. Kandi ubwenge tugira. Uzabeho neza.